barafite indi minsi mikuru y'abazungu, barafite iminsi mikuru y'amadini yose, rimwe na rimwe bakanakabya bakabikora iminsi myinshi. Niba umunsi mukuru wahuye na weekend bakazafata n'umunsi w'akazi bakongeraho. Ya minsi mikuru yose Afrika yizihiza si yayo, yaba idirifitiri, yaba nk'iyo Pasika uvuze bavuga ko rizuka rya Yesu. Iyo Pasika yabayeho Yesu ataravuka, none se yabaye kuzuka kwa Yesu gute? No kuzuka kwa Yesu, Yesu aza ku isi ntabwo misiyo ye kwari kuzuka. Amadini batwigisha ko ari Imana ari urukundo, c'est vrai, ariko iyo babigisha siyo, iyo yabo ni yindi ifite gahunda yindi, kuko n'urwo rukundo ntarwo bagira. Bari abantu iriya ni projet, kandi ikibazo ifite cyane no kutabimenya. Nkuko niko ndabivuga, arumva ngende umusazi. Nongeye kubashimira abantu mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro bitandukanye mugezwa na Ukwezi TV. Uyu munsi tugiye kuganira na Dr. Rusa Bagirisha, ariko by'umwihariko kikaba ari ikiganiro tugiranye ku munsi udasanzwe. Ni itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu, cyangwa se twita Gicurasi 2021. Ni umunsi ubusanzwe ufite ikintu uvuze kuri Dr. Rusa n'abandi batekereza nkawe. Ni umunsi kandi wizihizwa n'abantu batandukanye, ariko umunsi utizihizwa, utazabona ko ari konje, utazabona ko hari abantu benshi bawusobanukiwe, mubona avuga yuko wakwiye kubureba kurusha abandi. Ndagira ngo mbere yuko tuganira ibindi, Dr. Rusa dusobanurire uyu munsi uvuze iki. Murakoze cyane. Uyu munsi ni umunsi twibukaho icibwa ry'ubucakara. Abantu batugize abacakara bariya ba imperialiste baremeye muri 2001 yuko ubucakara ari icyaha kiri contre l'humanité, muri make kibangamira ubusugire bwa muntu. Yes, muri 2001 mu nama yabereye South Africa. Noneho muri 2006 niho bemeye kumemora umunsi ubucakara bwaciwe ku itariki 10 z'ukwa gatanu. N'ubu naho muri Afrika abawufite ari bake cyane, ari aba panafricaniste gusa. Nshobora kwibaza ntayibeshya ko mu Rwanda ashobora kuba ari ryo yenyine, ariko France irawizihiza kuva kuri Chirac muri 2006. Ikintangaza nuko muri Afrika ari bo bagizwe abacakara, ari bo bakwiye kwishimira uyu munsi batabyitaho. Jacques Chirac, umufaransa perezida w'uruhu rwera wabaye perezida w'ubufaransa wayoboye igihugu gifite influence mu bihugu bya Afrika, yizihiza uyu munsi kugira ngo bimumarire iki cyangwa se bivuze iki? Non, en fait ni conscience, si ukuvuga ko akunda Afrika. Urabona Jacques Chirac c'était un bonbon empoisonné, avuga neza cyane. Pourtant yaniwe wabaye maître en France Afrique, il a exploité l'Afrique, ariko akavuga neza, yize gusoma discours avuga ati mwibuke yuko ifaranga ryose riri muri porte-monnaie yanyu à l'exploitation de l'Afrique. Ati kuva ya masiècle n'amasiècle. Ati harakwiye yuko tuha agaciro abanyafrika tukaba twabasubiza n'ibyabo, ariko ntabyo bakoze. Numva avuga neza Jacques Chirac. N'uyu munsi niwe wishyizeho ati twibuke, kuko ubundi wariho mu maire za Guadeloupe, za Guyane, partout muri diaspora. Niwe wavuze ati natwe tugomba gukomemora umunsi ubucakara bwavuyeho. Yego, France irawizihiza, Amerika ntabwo irabikora, ariko peu importe, bashaka babireke, ariko Afrika niyo yarikwiye kubikora. Ariko igitangaje, Afrika sindumva namwe Afrika babikora. Barafite indi minsi mikuru y'abazungu, barafite iminsi mikuru y'amadini yose, rimwe na rimwe bakanakabya bakabikora iminsi myinshi. Niba umunsi mukuru wahuye na weekend bakazafata n'umunsi w'akazi bakongeraho. Bagafita imbari dirifitiri, imbari ikisimbizi, ibintu atacyo bipfana na Afrika. Banafite umunsi ubwigenge bw'ibihugu byabo, bagafite umunsi w'ubwigenge batigeze babona. Ibintu atacyo bipfana na Afrika. Noneho ugasanga
abafricaniste turizore twenyine rimwe na rimwe nuko ngiye mfite profession libérale nikoresha peut-être mfite boss ni amakonje c'est ça. Hanyuma uyu munsi wari ukwiye gufatwa gute, wari ukwiye gusobanura iki ku banyafrika, bari ukwiye kuba bawukoraho iki? Uyu munsi abanyafrika bagombye kuyibuka kugira ngo na regeneration n'abana bazavuka nyuma ntibibagirwe histoire, kuko kugira ngo ubucakara bucike ntabwo bwacitse kubera impuhwe z'abakolonialiste. Abanyafrika bagizemo uruhare rukomeye cyane. Ngira ngo mu kiganiro twize kugirana nababwiye ku itariki 18 z'ukwa 11 mu 1883 ko Haiti yitwaga Saint-Domingue yatsinze armée impériale y'Ubufaransa yari ikomeye cyane ya Napoleon. Bwari ubwa mbere Napoleon watsindwa. Napoleon yabaye igihangange murabizi naho ari criminel pour les Africains, yabaye hero iwabo, yatsinze intambara 87 yateye, yatsinze 77. Umva mu myaka 3 yabaye impérial y'Ubufaransa, territoire y'Ubufaransa yikubye inshuro 3. Ariko atsindwa lamentablement na Jean-Jacques Dessalines muri Haiti. Aratsindwa ku buryo yarukirisa amercenaire, agura imbunda nyinshi, ekonomi y'Ubufaransa igwa hasi, aboblige yo kugurisha igihugu yari afite cyitwa Louisiane muri Amerika, igihugu kiruta Kongo bunini. Icyo gihe rero ubucakara barwanaga banga ubucakara bariya ba Haiti, haba na resistance n'ahandi. Donc uyu munsi mu by'ukuri agombye kugira ikibwira abanyafrika kuko ni bene bacu bahaguye. Naho Napoleon yatsinzwe yajyanye abasirikare 70 muri Haiti, yatahanye 50 byaguyeyo, ariko na bene bacu barahaguye. Ntabwo barasaga amashaza bari abantu. Rero kubona abanyafrika ntacyo bitubwiye, France bikakibwira kuko France baribuka kamwe amaraso bamenye bikababaza. Conscience ni ikintu kibi. Iyo wakoze ikintu kibi, wakoze ikintu kibi, iyo wagikoze birakubabaza n'abagikora bikamubabaza. Rero abanyafrika barakwiye kumenya uyu munsi, kuko iyo bizihiza mu by'ukuri ntayo bazi. Niyo bizihiza y'amadini bapfa gukurikira batazi n'ibyo ari byo, ntibazi n'ubari n'ukuri, babibwiwe n'iki. Ariko ibyo byo ni ukuri, amaraso y'abene bacu yaramenetse. Hari igihe bivuga ukumva nk'ibihugu birankarave, ibihugu birankarave bitagera kuri makote nta bacakara bavuyemo benshi, ariko nta sense bifite. N'uwavuye nuba Burundi nawe havuye muri Kongo akava ni mwene wacu, n'umwirabura. Nuba muri Senegal baravuye, nuba muri Angola baravuye, ni bene wacu. Twagombye kumva yuko ari bene wacu bikatubabaza. Kuko iwe umwirabura wese personnellement ku giti cyanjye numva ari mwene wacu. Turebye wenda kugira ngo dushobore kubisobanukirwa tukagereranya ubu umunsi tutizihiza nk'abanyafrika, ariko tukareba iminsi twizihiza cyane muri Afrika, tukayisesengura wenda n'icyo bivuze kuri ku iterambere cyangwa se ku muco wa Afrika, kuko mu kiganiro duherutse kugira ngo tubwiye ko mu bintu bya mbere bikomeye bituma Afrika yarakolonijwe n'ibindi bihugu bitandukanye birakolonizwa, ariko Afrika impamvu bikikurikirana ari uko bahitwaye n'umuco. Hanyuma turebye nk'ibintu abanyafrika bizihiza, twareba wenda nk'iminsi ishingiye ku madini. Nshaka kudusesengurira buri umwe. Iminsi muna yizihizwa cyane ku abanyafrika benshi n'abakristo, bizihiza iminsi bita Noheli, Ubunani, Pasika. Ho nka Pasika barapesa kuvuga ngo ni Pasika y'Abayahudi. Hanyuma Noheli bakayita ivuka rya Yesu. Hanyuma Ubunani uburyo babyizihizamo n'ibihugu bitandukanye binabifata mu buryo butandukanye. Harafata gusa yuko ari intangiriro z'umwaka, ariko hari navuga yuko n'abihuza n'idini ku buryo n'ubundi bagenda bakabihuza n'ubuzima bwa Gikristo. Hanyuma akaba n'umunsi bizihizwa n'abayisilamu. Ibyo byose ubibona gute kuba Afrika ibishigukira cyane? Urakoze, reka ngusubize kuri icyo kibazo. Ni ikibazo kigoye kumva, naho ngisobanura kucyumva biraza kubagora. Iyo minsi mikuru yose nta munsi mukuru wa Afrika urimo. Urabyumva? Ni iminsi mikuru Afrika yizihiriza aba imperialiste.
ntabwo ari umunsi mukuru, nta munsi wa Afurika n'umwe urimo kuko ntibazi n'ikivuga. Uhereye kuri Noheli, duhereye kuri Noheli ku itariki 25 z'ukwa 12 bayizihiza bavuga ngo umwana Yesu yavutse. Uretse n'Abanyafurika, Abanyafurika uko bababwiye bazi ko babeshya. Yesu ntabwo yigeze avuka kuri iriya tariki. Mukurikiye namwe mwabyisomera muri histoire, kiriya gihe uriya munsi wariho na Yesu atarabaho, wariho hari ikigirwamana basenga cyitwa Mitra, Dieu soleil invincible, Imana y'izuba idatsindwa. Nicyo bavuga ko cyavutse, ariko ni mite, nta kigirwamana kivuka. Bavuga ko cyavutse le 25 décembre, ngo kibyarwa n'urutare, ngo kikivuka gitera ikimasa icyuma, amaraso kiyanyagiza mu mirima, ngo bituma imirima irumbuka. Noneho bagisingaga ku cyumweru, Sunday. Constante washinze christianisme i Roma, ayitirishije ayikuye muri Ethiopia, kuko yayishinze muri 325. Muri Ethiopia basengaga Yesu kuva muri 300. Abibonye abona imbaraga Yesu afite, abijyana i Roma, akavuga ko ashaka idini izategeka isi, ati Mitrari kamureke dufate Yesu ko dufashaka idini izategeka isi. Yesu batanamwemera. Bikubwire neza ukuntu batamwemera, nawe urabyumva. Constante amaze gushinga iyo christianisme bayikoreye muri Nice, Concile de Nice, ni muri Turkiya uyu munsi, muri 325 mu kwa 5 325. Constante yanze kubatizwa. Bamubatiza agiye gupfa, aryamye, bamushyira utuzi ku gahanga adashobora kwinyagambura. Niho kubatiza ku gahanga byavuye chez catholique. Gusenga ku cyumweru Sunday niho byavuye chez catholique. Barabibazanira, bababwira ko bazanye Imana, kuko kugira ngo umuntu agutegeke agomba kwereka ko atameze nkawe, ko afite imbaraga zindi wowe udafite. Imperialisme Abanyafrika bayibona nk'Imana, kuko nibo bazanye Imana, nibo Mana, nibo bigize Imana, kuko Papa niba ari nyiri ubutungane, ari sa sainteté, vicariat, nuvuga visi Yesu, niwe Mana ku isi. Nacyo bituma n'ubu kenshi ujya kumva ukuntu navuga ngo mwibuka Mana, iyoboka Mana ni igiki, niyoboka dini. Ariko kuko Papa bamufashe, kuko n'aya madini yose n'ayagiye avuka nyuma, ngira ngo murazi gituma ubundi dini katolika niyo agomba kubaho ku isi yonyine. Yindi dini yavukaga ntibyashobokaga, barabicaga, hanyuma n'abandi bakayemera kumva ko nta yindi. Nyuma baza kugira ikibazo, haza kuba ikintu bise schisme d'Occident. Tugira abapapa babiri imyaka 40. Dufite Papa Iribe i Roma, dufite Papa Clément Avignon muri France. Abandi bati bwa bundi baratubeshaga ngo Papa ni Imana, none dufite Imana zibiri. Sinzi ko mubyibuka ibyo ngibyo, schisme, habaye schisme ya 40, imyaka 40, dufite abapapa babiri. No hamadini ya prophecy avuga ko babesha, aravuga. Ariko Afrika n'ubu ngubu ngira ngo nta byizi, bazi ko Imana ari. Urumva rero nk'uwo munsi mukuru kwizihiza kuri jewe, ku munyafrika, kuri jewe numva ari ugutumwana. Yindi baruvuze comment dirais-je, nk'iya independence. Aba imperialiste babesha independence, ni nabo babwiye kuyizihiza. Ubwa mbere baranabafashaga, babaga n'amafaranga yo kwizihiza, kuko narabasobanuriye iyo ushaka kugira ngo umuntu atagusaba ikintu umubwira ko agifite. Bashaka ko Abanyafrika bumva ko bafite independence kugira ngo bareke kwisaba. Ubu nta munyafrika wasaba independence bazi ko bayifite, kandi ntayihari. Donc ya minsi mikuru yose Afrika iziza si yayo, yaba idirifitiri, yaba nk'iyo Pasika uvuze, bavuga ko rizuka rya Yesu. Iyo Pasika yabayeho Yesu ataravuka,
none se yabaye kuzuka kwa Yesu gute? No kuzuka kwa Yesu Yesu aza ku isi ntabwo misiyo yakwara kuzuka. Uretse ko kamema naho nambaye nkaho ntabwo Yesu yaje ku isi avutse ejo bundi, ariko kuzuka kwa Yesu ninde ubizi ko byabaye? Ndabizi muraza kuvuga ngo ndababeshye. Kuko muri ibi yababwira ko Yesu yamaze iminsi 3 n'amajoro 3 akazuka, siko babwira. Ariko Yesu yapfuye kuwa gatanu saa 9, kuwa gatandatu saa 9 ni umunsi umwe, ku cyumweru saa 9 ni iminsi 2, kuwa mbere saa 9 ni iminsi 3. Ubwo yavutse kuwa mbere saa 9, afe nivuga saa 9 ubwo Petero hano hari saa 3 hari abaturi imbere Brito hari saa 3 hari mwari magambo uravuga uti uhereye igihe cy'urupfu rwe yakazutse nyine muri iyo minsi yego. Ariko no muri Bibiliya mbabarire nta byo nkubwira si byo ndiko ndahimba, nibyo byanditse muri Bibiliya ko bira narisomye yose inginda irangiza. Ariko umusaraba yambamwe n'ibisambo bibiri, icyubumoso kimubwira nabi ntiyanagisubiza, ikiburyo kiramubwira kiti Nyagasani uri umwana w'Imana, twebwe icyo tuzira turakizi, nugera mu bwami bw'ijuru uzanyibuke. Yesu yarakishubije, biri muri Bibiliya ntabwo ibyo ndiko ndahimba. Ati ndakubwiza ukuri mu kanya gato ku mugoroba turi kumwe muri paradizo. Ntabwo yambwira ati ninzuka, ati nyuma y'umunsi ati ku munsi wa gatatu ninzuka tuzahura. Kuri jewe misiyo Yesu ntabwo kwari kuzuka, misiyo Yesu kwari kumena amaraso, yari yabirangije, sivyo? Rero kenshi bajya mu bari abantu b'amadini, amadini ni projet, ni umushinga, sivyo? Ni projet. Nicyo gituma bo bagomba kumenya ko bajera projet yabo. Ntabwo ari gukunda Afrika ngo ujye mu ijuru, ntabwo ari gukunda Afrika ngo izamererwe neza mu ijuru. Ntibashaka abanyafrika ko babanaho na hano ku isi, bashaka bazabane mu ijuru. Iryo juru bashishikariza Afrika bo usanga batarishaka, bo barashaka isi. Reka dusubiye wenda ku ibyo by'amadini cyakurikiza Gatolika by'umwihariko. Mu minsi bizihiza cyane harimo buri munsi cyangwa se hafi ya buri munsi umunsi w'abatagatifu. Abadukurikira hano b'Agatolika cyangwa se n'abatari barukubwira uti witwa Jean Bosco, batorezwe umunsi w'umutagatifu wawe, Mutagatifu Bosco. Iyo ugiye kubatirisha muri Kiliziya Gatolika ugomba gutanga izina uri bubatize umwana wawe ryanditse muri abo batagatifu. Bivuze iki? Nakubwiye ko bari abantu iriya ni projet. Hari impfuzi zibiri ku muntu, ushobora kwica umuntu physically. Ntabwo sinzi tugana tutarajya muri ibyo. Nakubwiye ko bari aba imperialist bashakaga isi bagende hejuru y'abandi bantu, bagira ubukungu bwose buhanitse, bayobore isi nk'Imana, baza bigize nk'Imana, bigize Imana en fait. Bageze muri Amerika igihe bavuga ngo ni nouveau monde, uko bwari ubwa mbere bayibona kuko bakumva ko ari donc basa nkaho icyo batarabona kitabaho. Babonye bari aba autochtone b'Abanyamerika, uretse kwititwaga Amerika, pardon, babona ntibazashobora kubakoresha kandi bafite ubutaka bwiza bakeneye, barabica barabamara, barabica dusigaye duke batamubashira muri Amazoni, bishe 95%. Ibyo ngira ngo nari babwiye. Barabica kuko bari bakeneye umuntu w'exploiter buri butaka bwabo, bati tuzazana Abanyafrika nibo boroshye ba exploiter. Barabica barabamara physiquement. Abanyafrika barabatwara, bakoresha buriya butaka imyaka magana yose. Ariko Abanyafrika kubera bari bakeneye amaboko yabo ntibabica physically, bati dukeneye amaboko yabo, reka tubice mu mutwe, icyo bita etinocide ni ukwica umuntu mu bwenge aho kumwica physically. Donc hari ukukwica uhagaze, nicyo bakoze. Bati ubwenge bwabo turabakuramo ariko imbaraga bazisigarane, badukorere tunabagaburire ko badukorere. Afrika nicyo kibazo yagize, imperialisme
yari ikeneye imbaraga z'abanyafurika ariko idakeneye ubwenge bwabo. Nicyo gituma abari Amerika disi bo muri Amerika y'Epfo iriya mukunda kwita Latine barabishe kuko babonaga batabashobora kubagira nk'uko bagize abanyafurika, barabamara presque barabarangiza. N'uyu munsi bari abanyamerika bari ku butaka, bari hejuru y'amaraso y'abandi bantu, nabo bakurije abanyafurika bafite abandi bishe hariya bahambye bamaze. Nabahaye urugero statistique zakozwe muri Mexique, basanze hatuye abantu 26,000,000, nyuma hasigaye imwe batwara muri Amazoni, muri amashyamba. Amazoni ishyamba rinini cyane 5,000 km², iruta Kongo inshuro hafi 3. Bamwe barundamo abandi barabica, batashoboye kwica barunda ahantu, babagira nk'ibikoko barakurutira. Bazana abanyafurika baexploiter ubutaka bwabo, barahingira amatabi, amapamba, amakafe, ariko mu mutwe bafite gahunda yo kwifatiriza abanyafurika ntibazapfa bagize ubwenge n'umunsi n'umwe, babakumbura umuco wabo, babahindi culture, babaha ibyo uri kuravuga byose. Ryo tumubona Afrika yananiwe kuva mu bukoloni, nta kindi. Hanyuma se ubwo amaherezo kw'iyo minsi twizihiza, kuko kwemera dufite cyangwa se uko twiyumva twizihiza iminsi y'abazungu, y'abanyafurika tutayizihiza, amaherezo ibintu byacika gute, byakorwaho iki? Nkuko murababwira, kugira ngo ukiri indwara no kuyimenya, igikuru no kuyimenya, nta kindi. Nk'ubu umenye yuko ibyo urimo atari ibyo, ni inzira yo kubivamo. Umenye ko ibyo urimo atari icyo bimaze, ni inzira yo kubivamo. Hari igihe uvuga uti bari abantu ko basanze tumeze gutya, bakatuzana ibi n'ibi, urebye imyaka mumaranye ukabona ntaho uragera, wizeye ko hazavamo iki kindi. Abanyafurika bareke kumenya yuko ibyo bababwira ntacyo bimaze, imyaka bababwiye ni myinshi kandi nta nicyo bizamara. None se nk'ibyo, nk'urugero nk'ibyo by'amadini, niba amadini batwigisha ko ari Imana ari urukundo, c'est vrai, ariko iyo babigisha siyo, iyo iyabo ni yindi, ifite gahunda yindi, kuko n'urwo rukundo ntarwo bagira. None se niba bavuga ko batuzaniye Imana ari urukundo ntibarugire, none se hamaze imyaka 100 bari muri Afrika bigisha idini, ikintu mubona byatanze niki? Abanyafurika ko bamaze imyaka 100 bari mu idini, ugereranyije ritaraza n'ubu ngubu, wambwira impinduka mu bukungu, mu bukungu ho buryo wabuze ubwenge n'ubukungu buragenda. Ntabwo mwamutemana ngo muba abakungu ntibishoboka. Ntabwo mudafite icyo kuvuga mu buryo buri social, mu mibanire, byose birajyana na economy. Ntabwo muri ko muraryana muratemana ngo mutere imbere, ibyo ntibishoboka. Ntabwo mudashyize hamwe. Nabahaye urugero kugira ngo Amerika ibigihanganye nuko yashyize hamwe. None se abantu tudafite urukundo, tudafite gushyira hamwe, ibira ko twagira he? Ibyo ntibishoboka. Kandi bari batwigisha bavuga ko batuzaniye urukundo, nibo batwigisha kwangana. None se kubera iki Afrika itabona ko bari abantu batubeshya? Ntabwo waba uvuga wigisha abantu kubakunda, bari abacakara bajyanaga babigishaga ngo evangile y'umucakara yari ukwayo, kubabwira ati mwebwe Imana nuko yabiteganije, mwebwe mugomba gukorera abangaba, icyo mugomba gukora no gusenga gusa, mwebwe mukazaho neza mu ijuru. Iyo ni sekere evangile. Uzakurikira urebe niyo evangile y'umucakara, niyo evangile y'umukolonizateur. Urabwira ati mwebwe Imana yabigize gutya, abirabura baravumwe, bagomba gukorera abazungu. Ati Shamu yabonye se yambaye ubusa, ati bavuma Kanani umwana we, ibintu bitanumvikana. Shamu niwe abonye se yambaye ubusa, avuma umwana we, ngo kare niwe byabirabura. Ibintu bitafite logique, même scientifiquement. Simbona n'ukuntu umuntu abyemera akabyumva. Ibyo ntibishoboka. Ngo Kanani yabyabirabura gute? Biteye agahinda. Noneho ukumva yuko nawe abirabura kumva ko ariko Imana yabigennye, kandi bakumva barishimye bati nta kibazo ko ariko Imana yabigennye niko bigomba kugenda. Icyo gihe niba wumva ariko bigende kugenda yo destin, nta effort uzagira, kuko uzumva ko ariko bigomba kugenda nyine. C'est ça, nibyo abanyafrika barimo.
akumva ko ariko bigomba kugenda, azaba umucakara w'umuzungu, hanyuma we azabeho neza mu ijuru. Uwo muzungu iryo juru ntaryo akeneye, warashaka kubaho neza ku isi, wowe uzabeho neza mu ijuru. Kubera icyo abanyafurika ibyo batabireba. Umuzungu niba Imana muri vrai sens muzi Imana ari urukundo, ni gute Imana yatandukanya abantu? Ni gute Imana yaremera abanyafurika ibibazo gusa, intambara n'ubukene, abazungu bari mu bukire no mu kumvikana, n'amabombe bakora n'intwaro bakora ari iza Afurika, arizo kwica abanyafurika gusa? Barumve intambara iwabo nizo gutera muri ahari peteroli, nizo gutera ahari amabuye y'agaciro. Iyo Mana yaba ari Imana nyabaki? Bababwira ko Imana ngo yari yo muri Israeli. Israeli c'est l'état criminel. Ubwo nimvuga ndabizi bamwe bararakara. C'est l'état criminel, ibyo murabizi. Tel Aviv, capitale d'Israël. Après Las Vegas, Tel Aviv niyo mujyi wa kabiri ku isi mu butinganyi. Uriya Netanyahu varituane hariya muri Barika, muri Israel, bihugu bya hariya hepfo. Biriya bintu bariya abantu bapfana ikina n'Imana gusumba mwiyuke. Njya mbona hari abantu bagurisha abandi amazi kamwe ngo bayavomye muri Israeli mu butaka butagatifu, n'amazi yejejwe. Oya, uzanarebe henshi ujya mu biro by'umuntu muri Afurika usanga abantu bafite akadarapo ka Israeli. Israel ikintu irusha ibindi bihugu ni iki? Ku buryo bamwe muri iyo Mana yaba igira ubwoko yabitaniye he n'abandi ba tribaliste bose? Ababona igihugu cy'isezerano niyo terme ikoreshwa muri ngasezerano. Ubwo muri Israel yo mu ijuru, plutôt mu Jerusalem yo mu ijuru. Birya byose ni ibintu abanyafurika bakwiye kurenga. Ugomba kumenya Imana yawe ni yawe, ni Imana abantu bose barangana imbere y'Imana. Simbona igituma Imana yagira ubwoko ishyira imbere gusumba ubundi. Hanyuma tukiri kuri ibyo tukaba tugakora no kuri wa munsi, kuki ibihugu bya Afurika, kuko umunsi waraharaniwe ugeraho uramenyekana ku rwego mpuzamahanga. Ku giti cyawe wambwiye uti ushobora kuba ari nkanjye mu Rwanda njye n'uwizihiza. Ariko reka tureke kureba umuntu ku giti cye individi, turebe ahubwo ku bijyanye nkuko navuga nka ibihugu byo kuki uyu munsi bitawizihiza. Ibihugu hari biwizihiza uretse muri Afurika. Guadeloupe barawizihiza, Guyane, Réunion barayizihiza, ahandi abandi birabura, abandi banyafurika. Afurika ntabwo abanyafurika bari muri Afurika gusa. Nabwo hariho une grande famille africaine mondiale, ahandi barawizihiza. Abanyafurika ahubwo ibibazo uti kubera iki abanyafurika batawizihiza? Ni ukubera nyine abanyafurika badahari. Narakubwiye ko muri stratégie ya impérialiste nuko Afrique sans Afrique bashaka abanyafurika bayibemo ariko atari abanyafurika. Kuko ntabwo bambwira ngo uyu muntu n'umunyafurika akaryoherwa no kwizihiza lundi de Pâques atijije uyu munsi. Pâques atazi n'icyo ari cyo, atijije uyu munsi. Uwo muntu wamwita umunyafurika gute? Naguhaye urugero, umunyafurika usanga afite leta zibiri akorera. Leta imutunze na leta atunze. Umunyafurika wese afite leta yindi, afite Vatican. Urasora habiri, urasorera leta igutunze, umusoro ugufitiye akamaro, ukugarukira, wigisha umwana wawe, uvuza umwana wawe, ugukorera umuhanda, uguha amatara. Urasora na Vatican atakintu na kimwe guha kindi uretse kukwizeza kwiza kujyana mu ijuru. Ikizere, l'espoir. Umuntu ubundi ushaka kwexploiter umuntu umubesha mu kumwizeza gusa. Ntabwo bigoye kubesha umuntu ikintu uzamuha utari suri kuzana kimuha, utari suri yuko uzabona kiriho nyuma yawe. Ibyo biroroshye. Abanyafurika baremeye ingororano yacu tuzayibona mu bundi buzima butari ubu. Urumva none si umunyafurika wumva ataremerewe kugira leta zibiri? Iwabo ntabihaba. Ntabwo mwibuka muri Belgique, sinzi muri Belgique no ama eglise bagurishije cyamunara, abandi bahinduye tubari kubera nta muntu wari kijyamo. Muri Canada barazisenya bakama piscine, sisigaye muri Afurika bakazita inzu z'Imana.
zaba inzu z'Imana bagatemaniramo inzu Imana, iyo Imana yubakirwa Imana nyabaki ukene ubundi ubakiraga ibigirwamana. Kandi n'iriya Bibiliya ikivuga ko batayizi ifite imishinga yabo. Mu Baroma Paul yasanze abantu bari ko barubaka ikiliziya, arababwira ati isumba byose ntabwo biba mu nzu zubatswe n'amaboko y'abantu. Isumba byose sinzi kubyumva, ni ukuvuga isumba ibigirwamana, kubera ibigirwamana ibyo byubakirwa. None se ko ibyo biri muri Bibiliya ibindi, ariko ziriya nzu zidahari babona amafaranga gute? Yes, mugomba kujyayo. Yes, muri intama n'abayobozi mugomba gutunga abashoja. Urumva rero Afurika iracyafite ibibazo. Kandi ikibazo ifite cyane no kutabimenya. Nkuko niko ndabivuga, arumva ngende umusazi. Urabibona mu commentaire barayita umusazi. Kandi ikintu mbanza kubabwira rwose, ntawe mbwira ngo yemere ibyo mvuga. Yewe nemera, mfite liberté de conscience, nemera uko nshaka, uko mbyumva, n'undi nawe yemera uko abyumva. Ariko gusa icyo mbasaba ni kumenya iwabo, kumenya ko ari Abanyafurika, kandi bakamenya yuko nta muntu bakunda gusumba uko bagombye gukundana. Nta muntu wahandi uzagukunda gusumba uko wakundana mwene wanyu. Nta n'umwe uzagusumba gusumba uko wikunda. Nta n'umwe uzagukunda gusumba uko wikunda. Ntibishoboka. Naryo tegeko nibaza ko ridashoboka. Kunda mugeze nk'uko wikundana biragoye. Kuko nawe uri coupable, nawe ugira nawe urikunda. Ariko gihe ni kugira nawe ntabwo nkunda. Sibyo? Ni tegeko ubona ari impossible. Presque. Sinzi ko ababyumva ukundi, ariko pour moi mbona ari impossible. Ndumva abadukurikira ndabari kubyumva, baraduha nabo n'ibitekerezo, nkuko bivuze uti hari ababona yuko ndi umusazi, kandi n'utabyumva nawe niba biganiro tubikora ejo tukongera n'ejo tukongera. Nuko nzi ko hari benshi baba bishyira muri commentaire n'abatwandikira baduhamagara batubwira bati bira biganiro biratwubaka nk'Abanyafurika. Ariko kandi n'ubutumwa ku buyobozi butandukanye, ituze ubuyobozi ntakanumva bw'igihugu gusa. Ushobora no gukora itsinda bakavuga muti tujye twibuka ko turi Abanyafurika, dushyigikirane, tuzamurane, dukorera ubumwe bwa Afurika, bizadufasha cyangwa se bizatuzamura. Hanyuma dusoza ikiganiro, nabonye igitabo cyawe L'Impérialisme sur le dos de l'Afrique, uko nabonaga gisa mbere couverture cyarahindutse. Sinzi impamvu nyikubaje nuko n'ibiganiro byose twagiranye twahereye kuri iki gitabo n'ibigikuyemo, n'ibyo tuvuga byinshi usanga bijyanye n'uburyo nyine ibyo bihugu bikomeza gukoloniza Afurika cyangwa se gukomeza bwa bukoloni bwo mu mutwe. Kuki wahinduye uko kimeze? Ni na content pero yarahinduye, cyagenze gute? Murakoze. Iki gitabo umuntu wamfashije kukimprimisha ni Apotre Mutabazi. Ntabwo nari mu Rwanda icyo gihe, j'étais hors du pays. Sanga yashyize kuri couverture ishusho ntakunze. Urabona umuzungu ahagaze ku wundi, nta sense bifite. Pour moi ambabarire, ariko kuri gihe nta sense bifite. Sinamurenganya Mutabazi, ntabwo ni Apotre. Sibyo biratandukanye. Ni Apotre. Hanyuma yewe mpindura, ntabwo nahinduye iby'imbere, nahinduye couverture. Fenchiro kushyira aka kantu kugira ngo ikomere. Noneho nshyiraho uyu mugabo mubona yitwa Cecil Rhodes. Rhodes ngira ngo ni utukomokaho Rhodesi, igihugu cyahoze cyitwa Rhodesi. Niba kisizina yari Zimbabwe na Zambia, cyari igihugu kimwe. Irobone yidekametera afashe kuva kuri Cap, yavuga ngo ku muhanda uva kuri Cap murahabona mu South Africa kugera muri Kenya. Urumva Afrika yose disidono, Afrika yose, uko Afrika ni propriété yabo, ba bantu bigize ibigirwamana. Wegeze no kuvuga ijambo ntabwo ngo ni blague niki, ngo azanegisa n'ama planète ni inyenyeri, ukwezi iki, ngo azanegisa n'ama planète. Kuko bari aba imperialiste bigize imana, batwize imana kandi natwe turabyemera, tukumva ko ari imana. Yumva kubera ibintu babona bibye amafaranga y'amibano, amafaranga aje atakugoye aba nk'ikiyobyabwenge. Ubu yari hejuru y'abirabura, urabibona, akandagiye ariko arapima Afrika. Bimwe babeshya ngo ni Conference de Berlin, we yari ko rikatira Afrika. Conference de Berlin itaraba iki gihe.
ni imbere yayo urumva Rodezi ayigiriye aba umukire cyane hanyuma ubwongereza buza kubona yuko buyikeneye nabwo bumukuraho bufata Rodezi burayikoloniza wicamo kabiri Rodezi du Nord na du Sud. Nord ni Zambia, Sud ni Zimbabwe. Eri Afrika Australia na Afrika ikize cyane. Nicyo gituma ubona abazungu bayitinzemo banze kwivamo hari yagize ya independence babesha abandi ubayibabeshe batinze muri za 1950 za Mozambique na zande Namibia ngira ngo zabibonye zo vuba cyane muri za 90 c'est ça Namibia donc nicyo cyatumye mashyira Cecil Rhodes uyu ni symbole de l'impérialisme haryo ubu kugeza ubu ngubu hano kibasha kuboneka ni muri librairie Kirezi birimo baranakigura utabikigurisha online ntabwo njya mbona abantu benshi badusaba yuko wabona iki gitabo bifuza kubona soft copies zikuri ahantu ku ma platform ari online nka za Amazon wazakira kugira ngo ukora n'abanyarwanda bakurikira ko Steve baba hanze harimo n'abafite mu kirezi baba hanze franchement ntabwo igitabo gena cyane senze yuko kizagurishwa ntabwo uzi ko abanyafrika babangamiwe na byari bimbangamiye gusa birya mu mutwe mpfa kubyandika vuba na vuba ni imyaka 2 gusa ntagihaye umwanya ntabwo nari nzi yuko bazagishaka ariko icyantangaje ejo nari mu kirezi nta gitabo na kimwe gisize mu byo nahasize bambwira ngo nicyo gitabo kigurwa gusumba ibindi bafite Samaitoni ntabwo nari nabitekereje hari ikindi nzasohora vuba dans 3 semaines kitwa Africa Victime nacyo gishobora kuzaba cyiza ubwo ntacyo tuzakiganiraho ndagushimiye kandi ubwo unatekereze ku buryo abantu bari hanze babona igitabo mu buryo bwa software nibwo bworoshye kuko ntibirasaba no kwimprima bisaba gusa ko ukorana n'ayo ma platform hanyuma ugishaka akajya abona soft copy yego nzabikora pe no kugishyira no mu cyongereza yego hariho maison d'édition muri Belgique yanyemereye ko izagitaraduza izashyira mu cyongereza numva rero nakushimira kuba watuganije kuri munsi nakubwira ngo wowe n'abandi bose bumva cyangwa se bishimira ko bakwizihiza uyu munsi wo guca ubucakara ngo ngira ngo hari uburi physique ariko nubwo mu mitima cyangwa se ubwo mu ntekerezo ubwo nabona ubwingira ko buracyaharanirwa uwizihiza wese wowe ni wowe nzi n'abandi bose bumva ko bawizihiza cyangwa se bumva ko ufite agaciro kuri bo nababwira ngo umunsi mwiza kandi mukomeze gutera imbere gushyanda guteza imbere umugabane wa Afurika ndetse nuko Afurika yaguma kuba nyambere hari umuntu wabajije ati iriya myenda iriho Afurika Dr. Rusa ayikurahe buri gihe mu mabara atandukanye mode zitandukanye buri wambaye umwenda uriho Afurika kandi ntabwo dusanga ariwo wambaye ntabwo tuza ngo icyo kuwushaka ibyo ndayigura ndayikomanda nkamaburija kwinshiraho Afurika niyo ma t-shirt ngira gusa hariho Afurika en fait Afurika iri ku mutima wanjye inkweto zonyine imperialism niyo mu birenge byanjye ariko Afurika iri ku mutima wanjye urakoze cyane ndagushimiye kandi nkwifurije ibihe byiza murakoze cyane